muraho neza murakomeze neza turakomeye tumeze neza turashima twageze rero kugahamya turi bubahe dufite ubuhamya bwigendera muri make kubera ko Imana tugiriye neza muri famiye niyo mpamvu tuje kubabwira ubuhamya iconze cyo nuko hari abo bumeze cyangwa se buri bufashe muri uru rugendo ari buze kutubwira ni mukuru wanje hano ni imfura yacu yarabitubwiye rero agiye kutubwira ibyamugendekeye yabayeho wenda ariko mbere muri make yamaze imyaka 10 atarabona umwana agiye kubitubwiraho uko byagenze yatubwire situation yari imeze uko byari imeze nyine batangira ukatubwira nayo nabakiriye mu kiganiro kindi ariko reka nongere mbakire mumeze neza murakoze cyane murakoze cyane ujye kuvuga n'izina mbaje kubashimira cyane kuba icyicaro tuticayemo mwakunze kumva nyine ubuhamya bwanjye kuko ni burebure bigoye utaratangira ubuhamya bwawe ndikumva twaririmba tugashima Imana ufite bakuru banje baririmbye ese namwe mufite bakuru banyu baririmbana sinzi kuririmba ariko navuga n'abantu bazi kuririmba n'abandi bagiye babimenya inyuma n'abanyagwa hano ntabyo yari azi ariko ubu nyine asigaye ari ku mwanya wa mbere mu kuririmba turaririmba iyo ndirimbo rero niureba mu nda y'ingumba akabona ishanga rikomeye nta na kimwe kimunanira arashoboye niureba mu nda y'ingumba akabona ishanga rikomeye nta na kimwe kimunanira arashoboye niureba mu nda y'ingumba akabona ishanga rikomeye nta na kimwe kimunanira arashoboye niureba mu nda y'ingumba akabona ishanga rikomeye nta na kimwe kimunanira arashoboye sinama kandi barimo gufata cyane turirimba harimo abantu baririmbye hari inyuma nabo turavugana barumuna abantu barabizi muri wakandi karirimbo kamwe gatoya dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze kuba tugejeje aya magingo ntacyo twakoze n'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze kuba tugejeje aya magingo ntacyo twatanze ntacyo twakoze n'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana n'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana dufite
amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze kuba tugejeje aya magingo ntacyo twatanze ntacyo twakoze n'ubuntu bugeretse ku bundi agiriwe n'Uwiteka Imana n'ubuntu bugeretse ku bundi agiriwe n'Uwiteka Imana n'ubuntu bugeretse ku bundi agiriwe n'Uwiteka Imana. Amen. Muvuge amen. Murakoze cyane indirimbo nziza. Hari igihe umuntu ava mu ndirimbo ugahita avuga ko amayemosi bitewe n'indirimbo bitewe n'uko ivuga. Turashimira Nzungu wayikoze Imana imumugisha umusaza wacu. Rero twari tuje mu buhamya tukaba tubwira uko byagenze kugira ngo uyu munsi ubukikiye uyu munsi uba uri kwitwa mama w'abana benshi tubwira uko byagenze. Sawa, murakoze cyane kumva ubuhamya. Nabuvuga mu ncamake kubera nyine ni birebire ariko Imana yatugiriye neza. Imana yatugiriye neza. Narashatswe ku wacu yavuze ngo yashatswe ku Kinege, naje nashatswe ku Kinege usanga nubwo nta bandi bana bahari ari umugabo wanjye gusa. Hari abantu benshi batazi Kinege cyari cyo wenda nk'abana batoya. Urumva Kinege n'umwana umwe, urumva mu rugo kwa mabukwe nyine hari umwana umwe w'umugabo wanje. Mvuye mu bana numva birangoye cyane, nuko mbayeho muri ubwo buzima nyine bw'ubukehwa, nibwo navuga ndabukehwa murabwumva. Ndaba mu buzima bukehwa, ndatura umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri, wa gatatu kugera ku myaka 5. Ku myaka 5 ndagwara ndwara mu nda ngera kure cyane. Mare kugwara kuko iri iwacu ni mu giturage, twagiraga ibitaro nyine bisa naho bidafatika. Ngiye ku bitaro aho iwacu ndwara mu nda arambabaza cyane kuko icyo gihe imyaka 5 yari ishize nyine nje ku bitaro. Mara gushika ku bitaro hari umugabo umwe w'umusita mu giturage arafima arambwira ati ufite inda nicyo cyatumye urwara. Ndishimye cyane ndavuga ati Imana ishimwe nubwo nagwara ariko hari icyo Imana ikoze. Burya gushaka mu buzima nyine abantu badafite abana byari ngombwa kugira ni ibintu tutari gutegeka ariko byose bitegekwa n'Imana. Nuko ambwiye gutyo ndataha mu rugo kuko nari kumwe n'umugabo nyine nari mfite uburibwe bwinshi. Nari gushika numva nyine nawe uratwite nama mbyiyumvamo. Nuko mama ari cyumweru mu rugo komeza kurwara ntekereza ndavuga nje ahantu basenga Imana kuko nyine ibitaro numvaga nyine barambwiye ko kuntu ndagiye ahantu hari urugendo nyine rutari rugufi, ahantu bitaga mu Ishenge ku mupfurero Bonifara. Ndagiye mama ari gushika aratwakira, twari kumwe n'umugabo kuko habaga abantu benshi nyine baguma kuza gusengerwa bafite ibibazo bigiye bitandukana, abagwaye abagwajije usanga ari benshi. Yashikaga aratwakira aratubwira twebwe aho turuhukira turicara. Tumare gushika arampamagara ati mbona mbwira ikibazo. Ntabwo wamubwiraga ikibazo, yaragusengeraga. Arambwira ati genda ndagusengeye mbonye Imana irambwiye ko ntadufite uragwaye uzagende mu bitaro. Arambwira ngo mu bitaro i Burundi. Nuko ndagiye
ariko ntahana umubabaro mwinshi ukuntu wari uzi ko utwite nari ko twite mbaye mvuga ati izo zose nubwo nyine ubuzima ngwaye ariko hari icyo nzakuramo ntahana agahinda kenshi kuko hari ahantu h'urugenzi nyine iwacu ntabwo tugendera ku mamoto cyangwa ku mamodoka tugenda n'amaguru nahavuye saa moya ngera mu rugo iwacu saa 2 za nijoro kandi rwari urugenzi tutari rurerure cyane kubera nyine tegekeza kurwara turi muri ubwo buzima ndaza ntabwo twahise tugenda mu bitaro ngubwo turabanza turicara maze umwaka wose ndaho ngaho mba mu buzima bwo kurwara nuko tugeraho turagiye ku bitaro tugiye ku bitaro i Burundi naje gushika i Burundi baramvura ndasubira ndazamuka ubwo yandaga ntiyaje kubira yanda yamirangirira aho ngaho suje muganga ngo ninde ngo ni Diadoni w'Abasita abantu bagenda babesha abandi Diadoni tumusuhuze nuko ndagiye ku bitaro i Burundi ngo mara gushika baramvura ndazamuka ngo nzamuke nanone ubuzima birakomeza biranga isuku uko ni gutya mbayeho urumva icyo gihe narengirije imyaka 6 turakomeza mbaho ngaho mbaho ahantu nyine ahantu hacecekeye ariko mbaye mbwira Imana nagiraga agahinda kenshi nkavuga ati Imana isuku wabonye ko ntushaka muri uru rugo rutagira abana nanjye nzogaho abana numva nyine nkagenda n'agahinda kujya Imana zikora ku mwanya wayo turaho mu buzima tugasenga Imana twari dushoboye aho basenga nkagenda ayo mahita yaje ngomba kuyaheza abantu nyine ngo bagomba bafashe gusenga Imana nuko mbayeho muri ubwo buzima umwaka wa 7 urashira 8 urashira 9 urashira umwaka w'icumi nongera nsubira ku bitaro burya ibitaro nazo Imana nyine izibicamo ndagiye ndare nashitse i Burundi data wacu utuye i Butare Saba Korode arampamagara ndi mu Burundi ahari umuzungu waje uvuye hanze uhaye ukurikirana abantu nyine batabyaye ndavuga ati ahari Imana yo bahari ikigiye gukora ndagiye mumare gushika uwo muzungu aranyakira kandi aranyakira ngo amare kunyakira atangiye arampimye cyo gukubita nk'igipimo yamavuga ngo ufite ikibazo kandi icyo kibazo ntabwo iyo utaza mu bitaro upfuye utabyaye ndavuga ati Imana hari icyo ugiye gukora ndamubwiye ese ko umuntu wagumbye wenda bashobora kwipimisha wenda bombi babiri tayari ikibazo ni wowe ugifite kandi tuzakuvura uzava aho wakize navuga ati ko umwanya w'Imana urageze usigaye ufite imyaka ingana nako wari ugeze imyaka ingahe mu rugo ushatswe icyo gihe nari ntangiye umwaka w'9 ntangiye umwaka w'9 kuko nyine navuye ku bitaro mfite nzara kuko nabyaye ku mwaka w'10 wari utugejeje kure wari utugejeje uza kwivuza mu Rwanda i Burundi navuye mu Rwanda mfite aja muri Butare wavuye muri Congo uza Burundi utaragera hano mu Rwanda umva wari uvuye ku myaka 5 kera ugeze ku 10 kandi rero ndashaka kumenya muri iyo myaka 5 ya mbere byari bimeze bite kuba umuntu umaze imyaka 5 nta mwana ufite kuba imyaka 5 nta mwana uragira uricaye nyine uratuye ubaye umwana mu rugo ukoze imirimo yose nyine mbwira uko byari bimeze muri iyo myaka bagufataga gutya burya imyaka 5 ntafite umwana n'umuri wa murabyumva namwe ko byari bigoye nari mbayeho mu buzima bugoye naho ko gufatwa mu rugo nawe urabizi iyo umuntu yabyaye niho uzuba umugore mu rugo yisanzuraga
ariko nabo babonaga ko ari ikibazo nta kundi bari kumfata nabo bageze babona nyine ko ari ikibazo cyabaye twaje bakimenya ko ari indwara nyuma ariko wenda twatekerezaga wenda ko ari ugutinda bamwe bakavuga ngo wenda nuko nashatswe ndi umwana abandi nyine bakavuga ati gucika nyine bamwe hakaba babwira umugabo ati nashake kubera yuko wenda hari iyo washatse undi azahita abyara bene ubwo buzima nyine ariko ukabona Imana yaradufashije nyine turihanganira tugeza nyine ku gihe cyo kubyara niko byari bimeze nyine kuko Imana yatugiriye neza. Amafamiye iwanyu aho uvuka naho ushatswe nguko nyine usigaye usanga nyine iyo umuntu yamaze imyaka myinshi isigaye ubu nyine n'imyaka 2 ngo nguko atabyara nguko atagira gute nyine byari bimeze nka gute kuko nyine ubuzima bw'iwacu bwari bwiza kandi nta kibazo amafamiye nabo bagiraga agahinda nk'ako nagiraga ababyeyi banje twarahuraga ukumva bagize ikibazo ariko amazwe nabo bari bafite ikibazo nta bundi buryo nta kundi kumbangamiraga naje si ikibazo nari nariteye usangaga nyine ari ibisanzwe ngaho ikibazo cyawe cyari mu masengesho kitari gusakuza niho wari wagishize ku Mana ese nyagwa iyo biza kubaho nyine tubyakubaye uzari kubyitwaraho gute kuriya kwihanganaga abantu bose gatibazo bihangana kumwe ariko icyo yondusha cyangwa yorusha n'abandi kuko nje ndicyambayeho ariko kuriya ni ukukihanganira byari ikinege kugira ngo ushake ikinege kandi ntubyare bitoroshe ariko icyo yarushije yondusha cyangwa ikarusha n'abandi nuko yacecetse agiheza Imana kuko agahinda kiwe Imana iramwumva. ukaja mu bitaramo ukaja mu bitaramo ahantu basenga kagenda ndetse ariko nari nicaye ku masezerano kuko hari umusaza umwe wacu Monica Kofi yaraje mu rugo aje gusengera arangira amasaza babonye ko nzara abana benshi nyine kubera gutama umuntu yizera cyangwa agira ugashaka gushidikanya ariko kuko naga nasenga akavuga ati Imana ariko icyaga bavuze kangaho gasohora kakaguma kwishuza Imana kuko n'abantu benshi bakomeje kumbwira hari undi mugabo wacu muri Rugari yarabimbwiye cyane arambwira dufite indwara yo kuvugwa ufite n'indi yo gusengera kuko nyine ibyo bintu byarabaye igihe nageze ku bitaro barambuye ubwo nari ngeze i Butare kuko niho navuriwe i Burundi nta kintu bigeze bagufasha kandi waravuye kumugete uzi Burundi ariko i Burundi nta kintu bigeze bafasha ntabwo gutangira i Butare basanga ababyeyi beza cyane barankurikirana n'ubu ngubu ni ababyeyi banje barabizi ko ari ababyeyi banje bangirira neza icyo gihe mama wacu ubona asanze aho yari abyaye yari afite uruhinja babona indwara baravuga ngo ufite indwara mu nda y'ikuraho ndagiye ngiye mu bitaro mushike nagiye nko mu masaa 8 ya nimugoroba ndashika ndabagwa jana na pamudogo ubwo yari afite uruhinja rukiri ruto cyane nuko baranjana tumara gushika mu bitaro barambaga bantera anesitezi isa n'intinzemo wa mubyeyi murabona ukunda ari umubyeyi mwiza arara ukubiri n'umwana banteye saa 8 za kumanywa gasora mpembuka izindi saa 8 za nijoro urumva bwari bugiye guca uwo mubyeyi nawe twamushimira cyane kuko yakoze indashikirwa barangora bamare kumvura ndabagwa i Butare igihe kirekire namaze amezi 6 mu bitaro nako nari mbega mu bitaro njaga mu rugo aho kwa Pamudogo ndahatura nyine ndakira mba muzima pe ndataha bari gushika umugabo yaratuye i Burundi ndetse asanga yazamutse yagiye ruguru arongera aragaruka asanga ndi i Burundi tubaye muri ubwo buzima
ndara nashitse i Burundi muzamureka kurya ikintu Imana yapanze ikintu yavuze kiza gisohora ukiri aho ngaho kubera ko utaje kera kwivuza kubera ko utatekereje kwivuza muri iyo myaka yose 5 wari umaze nako ni 9 gute waje gutekereza ubuyobere nyine iwacu kuvuga ngo wumve ibintu z'ibitaro tihari cyane kuko kenshi twagaza tuja mu masengesho benshi bakavuga ngo barakuroze bene icyo kintu nyine ni kaco cagaza kwinjiramo kubera ubuturage kubera ubuturage baje ko mashize ibitaro nyine kuko nyine bari babitubwiye ngo tuje ku bitaro ariko twabitekereza kandi tubari ubushobozi bwo kuvuga ngo wenda ngo twabuze kitujana ku bitaro urumva nari ikibazo gikomeye kugeza aho bagwa uko cari ikibazo nyine kitorosha ndataha nyine maze amezi 6 tumaze gukira ndataha mare gushika i Burundi umugabo yaraje turabana ariko ngo mare gushika ntamaze cyumweru kimwe abantu basenga habaga abantu basenga bamaze baturera mu nzu afite ikibazo tugomba kumusengera tumusengera azahita we mu mwana kandi twari tuziranye yari abantu n'umusanzaho turicara igihe twari twicaye n'umuturanyi nawe ese iyo twasanze barayatwara gusenga uwo mumama atubwira basitewe ku muryango w'amata watubana inzu yawe ntabwo nababwiye ikibazo wenda ko nabuze umwana mama bahita basengera nyine baravuga ati niba ikibazo kirakemutse nasigaye bakikura umwana nuko nyuma gusa ndishimiye mu mutima ndavuga ati mwana nugakora amashimwe menshi nuko ndaje ubwo sinahise ntinze umugabo yaraje nanone mpita ngirinda ubwo ngubwo imva ngizinda nyine nawe watukoga imishinga kirageze kira aho ngaho ndikumva ndetse ikibazo twinshi wenda dufite wari umubaza gute nari mubajije ntibageze mu ishengero Faya aramubwira ngo naje mu bitaro aje i Burundi ariko hanyuma ngo agere i Burundi akirira mu Rwanda avurirwa mu Rwanda atubwira ukuntu byagenze kandi baramutumye i Burundi ariko baje mu Rwanda sawa urakoze cyane tuje i Burundi ndabona mutazumvise neza nabanje kugenda i Burundi turo ya mbere ndagenda i Burundi nongera ndagaruka mu rugo mare kugaruka mu rugo ndahatura nyine iminsi itari mike imyaka itari mike ndasubiraga dusa n'abasubira gusubira ku bitaro kuko umugabo yari i Burundi niyo nzira naciyemo ariko nyine yafaro bivuga nyine Imana yabivuga ariko kugeza Imana wenda izivuga nyine kaba umwerekezo ukaba wuvurirwa ahandi nyine nuko mberege i Burundi niko kuza umudoteri kubera yuko amdogo yarazi wenda ko mfite icyo kibazo ahitaga kwamagara ati nzega haje umutwaye gukurikirana abafite ibibazo nyine byo kutabyara nuko niko nahise ngenda ngo mare gushikayo nababwiye ko nashika ndabagwa ndahaba nyine amezi 6 baravura birakunda ndataha ngo shike twarinda bazara umwana wa mbere aratambuka murumva namwe kuvuga ngo mare imyaka 10 ubyara umwana wa mbere ape murumva namwe niho nahise niheba ndakurusha indi myaka nari maze ariko kujya Imana yapfuye angana gute yapfuye nyine ariyo nkimuzara kuko wara amezi 9 asangiye amezi yose yararangiye aravuka kuko nari natinze asa n'urushe bamushira muri kuveze ngo uje gucanye uzo kugendaga ngo base n'umwonkeje agire ngo tugere muri sare baravuga ngo umwana yarangije wari umaze nk'icyumweru 2 nubwo nyine bwari bukeye nabyaye mu ijoro ngo buce turagenda turaryama nyine umwana berekera aho ngaho ngo abe kuruhuka dusubiyeyo dusanga umwana yarangije nuko ibyo bihe bibamo nyine kagahinda namasubira kandi ndasa n'usubiye n'inani ariko kubera ababyeyi barambwira ati burya iyo wize kubyara wiga no kurira Imana yabikoze izaguha n'abandi abantu nyine bakaguma bakafarije muri ubwo buryo naje namanumva mbize kwizerana manumva ndakomeye sinahise ntinda gusa kandi kugira inda ndageze ndabyaye umwana mukuru imfura yanje niyo kuru
numva ndishimye cyane numva ndishimye mbaye umugore mu rugo ibintu bigenda neza umunezero namwe ko murabyumva akamena k'ubugumba ni akamena kagoye ni akamena uwo ushobora kubwira undi ufite icyo kibazo nk'icyo nahuye nacyo basabe bashishikara kugira ngo bagende mu mavuriro bagende mu bitaro kuko icyo ni ngombwa ubujiji bwacu twagiraga wenda twagira tuvuga ngo warozwe ibyo ni ibintu bitabaho ariko iyo ugiye mu bitaro ukivuza bakagukurikirana ikibazo kiboneka bakakivura kigahita kirangira nuko navyaye muri ubwo buryo ariko muzi ko naciye mu bintu nyine bitoroshe namwe muravyumva ndavyara ubu ngubu mfite abana benshi mfite navyaye abana 10 urumva uwa mbere yaratambutse ubu mfite abana 9 abahungu 6 n'abakobwa 3 usamaze imyaka 10 utabyara ugira abana 10 ikintu nenge kubaza harya nenge kubaza ko kibiyera nyago nta kintu babaza hagataho wewe ni mu mashini ariko ikintu yaravuze ngo abantu ngo bazaza gusengesha akagira gute kurogwa abarozi baraho ngo barare baravuga ko barare ariko nanone ariko ukareba n'ibitaro basanga umuntu noneho yaradindimaye agatekereza ngo yararozwe ariko n'ibitaro ntabijemo none se amasezerano ni uwo muntu wamubeshe ngo afite inda ariko yarashize muri warasi ni uwo muntu wamubwiye ngo afite inda atayifite hari igihe bakubwira ko gutahona rugwa ariko ari ikibazo cy'indwara none se iyo bakubwiye ngo nk'amasezerano nyine bakagusezeranya bakubwira ngo uzabyara noneho ukicara ntuje kwa muganga ntagire ikindi kintu nyine ukora ukumva nyine uhagaze mu isezerano uko byagenda kose wamara 20 wamara 10 wamara 5 wamara 6 bategereje abo ngabo murabavuga uri isezerano ry'Imana riratinda ariko rigasohoka kandi muri rya sezerano habamo ibibazo habamo kurwara habamo kubitika harimo amagambo ariko isezerano ry'Imana ntirikunda ngo usakuze isakunda ngo uceceke kandi muri isezerano warangiza ukanizera warangiza ukaja no kwa muganga waje kwa muganga birashoboka waje kwa muganga nta muntu n'umwe muri izo bihe zose bugiye wagumze amajambo azaba menshi ariko nta muntu n'umwe wambwiye ngo nabife cyo tawageze kumbwira iryo jambo ndiko yumvishije ntabwo nyumvishije nyine habe naje ubwanje sinageza ntekereza wenda ko nta n'umunsi n'umwe nabitekereje kuko numvaga wenda nyine igihe kitaragera cyo kubyara ariko nyine umuntu turi mu isi bwihebe tiyarekaga kuba nyine nagaza niheba nkabatiza Imana kuri gute ariko kubera yuko bari barambwiye nyine abasenga umubyeyi Katolika kuko twamwemeraga iwacu yarambye muzazana akabagararira kuri iryo sezerano kandi nagaza mbwira Imana ikavuga Imana ese ko wakoze ukaziyesha ngawe gakora bongera aho nkazanye nkana kugerageza nyegageze nkaya abwira Imana ese kubabara uri Imana noneho naje niko zari zanandembeke ariko Imana irabikora abana benshi turashima Imana agatanga Imana yakoze umugabo se yageze yifata gute nawe yari yarazakiriye hari ikibazo cyacu twembi yazakira abona nyine birashikaga mu isiga niko bimeze ntiyakomeza kugupushinga basi akubwira ati tugende kwa muganga wenda niyo ufite ikibazo cyangwa se wewe twaje kuziruka nyuma kuko nababwiye nyine ku ubuzima bw'igiturage namwe murabyumva twaje kuziruka nyuma nibwo twakomeje nyine tuza ku bitaro ibyo bihe byose twajeho tuza mu bitaro nyine niko bimeze ntabwo byoroshye biba bikomeye kumva ko umaze imyaka yose noneho ku mwaka wa 10 Imana ikaguha urubyaro ni ibihe bikomeye cyane gusa jewe naje nkabwira imbabazi nyinshi
ubu ngejeyo iyo nza kubara nk'umwaka umwe nta mwana ndabona sinzi ukuntu ari kubyitwara ariko buriya Imana iguha ibyo ubwo bagorereza ikirere zamura boremi Imana kandi Imana zireba kandi Imana Imana atangwa n'Imana Imana itanga n'umwana nyine abahanga baburimo Imana n'Imana itanga umwana ariko ngo Imana ikigerageza kingana n'ubushobozi bwawe cyangwa se ariko muri cya kigaragazo iyo utanacyitwayemo nabi cyo guhitana cyane ubwo ni uguhitana ariko tumushimira koko yihanganiye kukigaragaza yari arimo cy'ubugumba imyaka 10 imiremire isi ko bavuganaga na mama gute ariko nyine nabaye igihe cyo c'agahinda karira makurira ariko ngo ngeraho tese amarira bakabyara ariko mbona gusenga ariko gukura senga Imana uyu uravuga mama uvuga kanje naje narashatswe yaje kumpemba kabiri kose akaza kumpemba atarabyara zari umuhungu wanje wa mbere araza kumpemba zari wa kabiri aza kumpemba urumva ni imbaraga noneho umwana agantuza umuhoya ariko iyo uje kuvuga ngo umuntu aratabona imbaraga avuze ngo kakamwe kambere ga ukajanye jewe ko bazitari taraza nyinshi ubundi ndanezugera nyine imbabazi ariko nkambere kurya abantu bakere baruguru ushaka kuri mutoya kugira ngo uzare umwana ari umubyeyi umwe wigeze kumbwira ngo yazaye umwana ukamavuga ukamutera umwana ngo yasanga kafu none urumvagaho ariko ubu ntiyabivuganye nk'umutima mubi usigaye avuga ngo siko azaye vuba yarashatse yo kugira ngo ngoreye mu busore bwiwe ariko ubwo sinacyo cyo n'umwana ntiyaravuye ariko gusa we akabivugira ko mutoya ubwenge bwiwe bwari buhasi ntambabazi ariko yaje kubyara kandi bene abo batagira n'imbabazi azo yambagira ati umwana kundi ariko Imana ikamibona atayivuganye umutima mubi kamavuga ati uyu nguyu ngiye kumuha abana reka dukomeze abantu bari muri iyo situwasiyo ni situwasiyo bitoroshe pe nubwo mbivuga gutya ariko ntabyo nabayemo ariko bibayemo arabizi ariko ni ubutayu kambivuge gutyo ni ubutayu butoroshe ni ubutayu bukomeye ni ubutayu busaba imbaraga busaba amasengesho busaba byinshi ababinyuzemo mwarakoze pe kandi n'abagabo banyu katubashimire intwari baza ngo subize icyambere wabaje ngo se numvaga ameze gute mu buzima cyangwa wenda ngo mu mibanire mu buzima se ngo kugwara cyangwa kukuta donc yari yakivuze
imibanire y'abantu uko witwaraga uko wumvaga abandi mwashakiwe rimwe barabyaye bafite abana n'abashatswe nyuma yawe barabyaye wowe nyine wumvaga umeze gute oya nyine kumva nawe urabyumva nawe burya iyo utabyaye nta gahinda nagiraga ariko ntabona agaturaga nta n'ubona akabwiraga nta n'ubona nabishinzaga nageze mvuga ati n'ibyanje nyine uku nyine niko nahawe ndabyakira ndavuga ngo niko bimeze ikindi wumvise yabajije naho umugabo kwitotomba nawe nubwo yakwitotomba cyangwa akaba wenda yovugaga urabizi nyine iyo umuntu atabyaye nawe urabona yonakubwirana nabi ariko wuzakira wabona nawe wenda ko ari uburakari bw'umugabo ariko nta kibazo twari tubanye neza yiyumva icyo kibazo nawe ko ari iciwe kuko cyari cyaje kandi cyaratubabazaga twese urumva nta kibazo twari tubanye neza basobukwe baramu bawe bandi bo mu yindi famiye bo mu yindi nzu twebwe urumva nta bandi baramubanje nari mfite nta baramukazi banje nari mfite ngo wenda nk'abancurira ngo bavuge se uyu muntu utarabyaye twari tuba no ku musozi wacu twenyine naho nkamuzenga data bukwe nubwo wenda zamubabazaga nta buryo yari kuza kumbwira ngo se gute urumva abantu bari buri iwacu tubuvuganye na basebukwe nta bukwe yari atuye ukuntu nyine ntiyongere ngo se tumutabyaye kuko nawe ako kamena yagaciyemo nta kuntu aba yarambwiye nawe yigeze yabaye imyaka myinshi atagira ntabana urumva nta muntu mu rugo wari kuncurira kuko twari dusa n'abatuye turi twenyine ntabwo yakwitotomba gute se n'abandi ku ruhande bakamubwira ni kubera ko amaze igihe washaka undi mugore ukazabona urubyaro kuko iwanyu n'undi nta bana mugira kuko hari umumama umwe twari duturanye niwe nabyaye iwe arashika mu rugo aza kunyereka kuko wenda yageze avuga ati umuntu uri ingumba nawe urugambo nyine urabumva ariko bisanzwe kuvugwa kera kujya wagize ikibazo kuvugagaho tuworeka kuvuga uwo mama yaje kunyiregaho urumva ari igihe uvuga ikintu uri kwituriza nyuma yaho noneho byakomera nk'umumama wagiye gusaba imbabazi avuga nyine ukuntu nyine yakuvuze nabi yageze gute ariko wowe warabyumvise uraceceka mu kibazo kuko nk'uko nyarwanda atabivuze ugomba guceceka kuko niwe muti ariko guceceka no gukora no gusenga no kugana abaganga siko bimeze mugire nk'abantu Imana imbabarire kubivuga ariko sinzi ko hari uwo byari byabaho nk'umuntu wagera muri iyo situwasiyo yarangiza ntagane muganga akumva ko ahagaze ku isezerano akumva ko azabyara ariko se agategereza gusa mbese nta kintu atazi uko ameze atazi ubuzima bwe cyangwa se atazi ubuzima bw'umugabo eda niwe ufite ikibazo cyangwa se umugabo niwe ufite ikibazo nyine abo bantu mwababwira iki kuri uyu mwanya twababwira ngo gusenga ni kwiza no kujya gusengeshwa ni kwiza nabirebye n'iby'iki gihe nyine biraho ariko icya mbere ni ukujya kwa muganga kuri abaganga nabo nta kandi kamana gatoya muganga arakubwiye ko ufite ikibazo ukavurwa mara kuvurwa ikibazo kigashira n'amasengesho wayakora ariko cyane cyane uriya ukoza ku baganga abaganga nibo bakubwira ariko nukubwira ngo nta ndwara ufite kubona nyine ari gusengerwa hari indwara yo gusengerwa akaba ari n'indwara yo kuvurwa ariko icyo twabwira abantu baza babanza baje kwivuza barebe ikibazo bafite mu mibiri yabo nibasanga nyine ari indwara yo gusengerwa abasenga barahari Imana iracyakora kandi nayo ikuriza ikorera no mu baganga kuri umuganga ni ikintu gikomeye tutoshira inyuma ngo dushire abasenga imbere kurusha abaganga kuko abaganga nabo bashizweho n'Imana bagomba kutuvura amara kutuvura tukaza mu masengesho cyo bakangurira abantu bite kuri
kubuziriza ubuzima bwabo kumenya ko ari bazima cyangwa se n'abatware babo ari bazima. yego nawe ni nk'ibyo ngibyo wari ushatse kuvuga cyangwa se hari ikindi wakongeraho ku bijyanye n'ibyo ngibyo dore ko ari wowe nubwo twabiciyemo ariko ni akamina katoroshe abantu nyine bafite icyo kibazo kujya kwa muganga ni iz'ingenzi kabisa, bakagukurikirana bakagupima. Abaganga n'Imana yabashizeho nyine kuko uwacu amaze kubivuga zose ni Imana izibigena zica mu baganga bakakuvura n'amasengesho nyine akahaba kuko iyo tugomba kuyasubiza inyuma kuko nyine ni ingirakamaro ariko n'abaganga barakora cyane kuko njewe mbona cyane ni abaganga bafashije kuko n'abasenga barasenze ariko abaganga bakoze ibintu bikomeye. Ndabona niho nyine havuye inzira yo kubyara kwivuza. So murakoze rero murakoze kuduha ubuhamya nk'ubu ubuhamya butoroshye ndibaza nibwo bwa mbere wabivugaho kuva byakubaho imyaka 10 irashize ukaba ufite abakwe byose no gushima Imana ukaba uri umubyeyi ungana gutyo ntabwo wenda wari wakagirwa amahirwe yo kubivuga ariko donc niyo ubivuze hari ukuntu nyine wibuka ibihe byashize uko byari bimeze ukumva usubiye mu bihe byo gushima Imana usibye ko ndibaza utabyibagirwa. Yes, turabashimiye rero kudukurikirana kudukunda kutureba Imana ibamugisha cyane no gukurikirana buno buhamya. Ndabizi neza ko hari abo muri buze gukoraho wowe uri muri ubwo butayu wihangane usenga Imana. Rero murakoze ibiganiro byo kuri D&D TV show nakagaruka.